adahesheje Imana icyubahiro ndetse bagomba kuba bamukura muri bimwe mu bikorwa akora birimo kugambanira abaturage no kubababaza mu buryo bugaragara. Hagafatwa rero ingamba zitandukanye zituma amahoro yongera kugaruka ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko nanone bakavuga bati amahoro kugira ngo agaruke birasaba ubwitange, birasaba imbaraga zidasanzwe. Urakoze cyane rwose ku kibazo cyiza udushubije. Ubwo itariki 20 z'ukwa gatandatu mu gihugu cy'u Rwanda harimo abakandida benshi cyane n'abadepite ndetse na nyakubahwa Paul Kagame wakomeje kugenda ajya mu turere tumwe na tumwe dutandukanye ndetse akaza guhabwa ibyishimo bikomeye cyane. Nacyo ni turi kubivugira, turi kubivuga kuri uyu muhanzi Bruce Melody waje gusohora indirimbo bita Ogera, waba uyizi? Bwana Yuri. Iyi ndirimbo ikomeje kuruca mu nce zose zitandukanye mu turere twose tugize igihugu cy'u Rwanda. Ikomeje kugenda itraininga mu bijyanye n'amatora ya Perezida Paul Kagame guhera tariki 15 akaba aribwo tuzajya kwitorera rwose umuyobozi wacu rwose, umubyeyi wacu utatuma koko dusonza ndetse utuma tubaho neza. Sinzi nawe ariko ubibona bwana munyamakuru. Nuko kugeza kuri izi saha rero ibintu bikomeje kugenda bivugwa ko muri Rusizi bikomeje kuvugwa ko yaba ari abantu bishimiye rwose kuba bamwishimiye bimwe birenze cyane na cya kigoyi cyabo rwose, ati Paul Kagame turakwemera ibi byose. Ayo makuru waba wayakurikiranye? Ayo makuru ubwo ndayumva nkanayakurikirana cyane. Amakuru akomeje kugenda agaragara kuri benshi, ndetse abantu benshi bavuga bati uko byagenda kose rwose bikomeje kugenda biba ibindi bindi, ndetse abantu benshi bavuga ko perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi uyu mugabo rwose agomba guhabwa isomo ritazibagirana. Urakoze cyane. Kugeza kuri izi saha hari ikindi kintu wabasha kutuganiriza? Yego, ikintu nabaganiriza ni uko ubungubu M23 ikomeje kugenda irushaho gushyiramo imbaraga mu bikorwa byose iri kugenda ikora, ibikorwa byo gutanga nicyo twakwita sekirite ku baturage. Ubungubu abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bakomeza kugaragaza ko bishimiye kuba babona abasirikare ba M23 ku ruhande rwabo, bikaba rero ibyishimo ku ruhande rwabo. Ndetse ubungubu M23 kwerekana imbaraga zidasanzwe. Niba ritangazwa tugezaho ritugezeho, ubundi tugasoza bwana imbonerahamwe. Reka dusome agatangazo gakomeye kagira gati umutwe wa M23 watanze gasopo wivuye inyuma uvuga ko kutazihanganira urugomo ruri kugenda rukorerwa abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda kandi nabo bafite uburenganzira nk'ubw'abandi. Ariko ibingibi bikaba byaje gutangwa n'umuvugizi wa M23 Majoro Uwiringoma ndetse akaba yaje kubivuga n'uburakari bwinshi cyane, ndetse aho haje gusohoka itegeko rivuga ko uyu muntu naramuka afashwe ko azahanirwa rimwe n'amategeko uko abigena, ngo itegeko n'amabwiriza ngo byose ngo birakurikizwa. Tugikomeza nuko tugiye kunyarukira muri za Rumangabo mu mujyi wa Goma ndetse Mweso Kirorirwe ndetse na za Kabanyabayonga. Ahangaha bikaba biri kugenda ruca rukarumira bwana munyamakuru. Yego, birumvikana, ndetse binagaragara ko abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro wa M23 bakomeje kugaragaza imbaraga zidasanzwe ndetse no kwigaragaza mu bice bitandukanye cyane ku butaka bwa Kongo. Rero bafite imbaraga bwana imboneyacu yuhi. Reka dusome agatangazo gakomeye cyane ubashe kuba wakadusubiza. Ndetse Perezida wa Angola Joao Manuel Gotsafiere Lorenzo yavuze ko hari gutegurwa uburyo bw'ibiganiro hagati ya Perezida Paul Kagame ndetse w'u Rwanda na mugenzi we Félix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko ibingibi bikaba byaje kuvugwa ko bigomba kuzashakirwa umuti hakiri kare bitewe n'uko ngo biramutse bidashakiwe umuti bifite kuzaba ikibazo gikomeye. Ibi yabitangaje mu ruzinduko iminsi itatu bwabaga kugira ngo batabare ubuzima bwa bamwe mu baturage bari hano kuri ubu butaka, ndetse bikaza kuvuga ko abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro wa M23 biteguye kurwanira abaturage, biteguye gukora iyo bwabaga kugira ngo
umuturage wese uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda agire ubuzima bwiza, dore ko magingo ya byagiye binavugwa ko abakurikirana intambara ku butaka bwa Congo bagiye bagaragaza ubuzima butari bwiza bahura nabwo bitewe n'ibitero Perezida Félix Antoine Tshisekedi yagiye abagabaho, ndetse no kubangamira ikiremwa muntu muri rusange, aho magingo amwe mu bitangazamakuru bitandukanye byandika bivuga byemeza ko umutekano hano ku butaka bwa Congo ukomeje kuba mubi, ndetse hari n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye byagiye bigaruka ku nkuru z'urudaca zikomeza kugenda zivugwa hano ku butaka bwa Congo, bakavuga ko rero niba Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Félix Antoine Tshisekedi ashobora gufata abaturage avuga ururimi rw'Ikinyarwanda akabahindura nk'abantu badafite ubuzima, akabahindurira ubuzima akabugira bubi aho kubugira bwiza, byatumye abakurikirana intambara zira ku butaka bwa Congo babiyoroka bavuga ko ubutegetsi bubangajwe imbere na Tshisekedi bukwiye guhabwa ibihano, ndetse no kuba baha isomo abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubu ngubu rero hari amakuru avuga ko abarwanyi ba M23 biteguye guca agasuzuguro ku butegetsi bwa Congo, bwana inyamakuru. Urakoze cyane. Tukinyarukira kuri uyu mutwe wa Alliance Fleuve du Congo, uyu nguyu akaba ari umutwe wa Colonel Nanga, ubwo M23 yabashaga kuba yarwana yonyine, ariko ikaba yarabonye umufatanyabikorwa waje atunguranye, ndetse kugeza na n'izi saha abo bari bamaze kugenda bavuga ko none ugiye gutsinda urugamba, hari aho byageze bakajya batsinda, none kugeza kuri izi saha bakomeje kugenda batsindwa. Ibi bintu byabishaka kugaragaza iyi shusho, ndetse aho Perezida Tshisekedi haje kugaragara ko ashaka gushoramo amafaranga akomeye cyane kugira ngo uyu mutwe ubashe kurindimuka. Tugahita tunyarukira kuri uyu mutwe wa Ota Black. Uyu mutwe tuzi yuko ko ari umutwe ugwanira hejuru muke cyangwa se mu gace kananiranye ko badashoboye imisozi yo kwirukanka. Kuri weho urabona uru rugamba bizagenda bite? Ngewe ikintu nabivugaho n'ahantu ushobora ni mama mubwira dukwiye kureba ku buryo dusahura ku buryo amafaranga tuyabika tukayashora mu bindi bintu, ahubwo weho mfatiranya dore muri iminsi itanu igiye gushira mfatiranya hakiri kare, sibyo? Ejo nige nazagwa iki kiganiro nabonye nawe ufite amasheni menshi rero. Oya, nishyira ku yo bita Sahibi News. Niyacyo naguye na sisi ndi gushakira amasaha. Sahibi News ifite amasaha angahe? Ifite amasaha igihumbi arabura ibihumbi bitatu ngo napaye. Amahari nako yasa amakaro, amahari nako. Amasaha nayo ntabwo ari menshi, kuko zi ibiganiro nka venti. Bisaba gushyira ikubura. Nuko nyine nagiye nkubura ngo nzamure. Urafata icumbi ngo ikuzamure? Nta, ese ubuhuko. Ariko iyi shami yawe irahita igaruka mu minsi nk'ibiri. Yego. Ndetse n'ukundi wagize wahatirije. Ubundi bwaje. Ibanyaje nge rero nta nyamara nari nanabikoze neza, ariko iyo password yo kuri email bari kunsaba niyo yanyobewe, wenda sinzi wenda mwebwe uburyo mubigenza. Iyo password bari kunsaba password ya email, code ya email iri kandi nayiri mu ntune z'ubwo ndayivana he? Kintu cyo gisabwa ni ushobora kuba utarakoze icyo bita recovery email. Ntayo nakoze neza kuko utabikoze. Sinjye nari nzi yuko ko recover kajya se gushyiraho na email indi ya kabiri. Ibi byose bikaba byaramunaniye, ndetse akaba yaraje kwifashisha n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda, ndetse harimo ba Kayumba Nyamwasa na ba Rusesa Bagina, ariko ibi ngibi ntibyigeze bigira icyo bitanga. Ni mu gihe kandi rero abaturage bamwe na bamwe bari bamufiteho icyizere, ndetse bakamutorana icyizere gikomeye cyane, ari nayo mpamvu yaje kugira amanota 95% ndetse bikaza kuba ngombwa ko
ko baza kumutakariza icyizere. Reka tunyarukire kuri uyu Cardinal Ambongo, akaba asanzwe akuriye urusengero rw'Abagatulika. Ubwo yaje kujya mu ihame ry'abantu benshi cyane, akavuga ko guverinoma ya Congo atigeze yishimira ni n'umunsi n'umwe ko agomba bagomba kuzahinduka, cyangwa se abaturage bakabasha kuba bajya mu mihanda imwe n'imwe bakigaragambya, bakavuga koko batakeneye ku butegetsi bwa Perezida Tshisekedi. Perezida Tshisekedi mu myitwarire ye n'imyumvire ye nuko yaje kumva nk'ibyo bintu Cardinal Ambongo yaje kuvuga nijyaga kumushimisha, ndetse ari nayo mpamvu yaje kumwima passport yo kuba yajya gutemberera hanze. Ubwo Cardinal Ambongo yaragiye gutemberera i Paris, ndetse biza kuba ngombwa ko ataza kujyayo, ndetse ari nayo mpamvu Perezida Tshisekedi yaje kwigarura agasanga ari mu buyobe bukomeye cyane, ndetse akaza gushaka uyu mukaridinali bakagira ibyo baganiraho. Ariko ibingibi ni byatumye perezida n'ubundi adakomezwa guhozwa ku nkeke ko guverinoma ye itubakitse neza, bwana mu nyamakuru. Noneho tugikomeza, munyamakuru wacu sinzi ahantu abashije kuba yajya kugeza kuri izi saha, hari agatangazo tugiye kubasomera gakomeye cyane, ndetse aka gatangazo kakaba kerekeje kuri uyu mutwe wa M23. Mu itangazo rikomeye cyane, ubwo Perezida Tshisekedi Tshilombo yaherukaga mu Bufaransa i Paris akaganira na Emmanuel Macron, ndetse akaza kumubaza ibibazo bikomeye cyane, ari nayo mpamvu baje kumubwira ko uru rugomo rwose ruri kugenda rukorerwa mu gihugu cya Congo biri guterwa na Perezida Tshisekedi Tshilombo, ndetse yakagombye gushyira agapira hasi akabasha kuba yabana n'uriya mutwe wa M23. Sultani Makenga ni umugabo ki ese kucyo akomeje kugenda azengereza igihugu cya Congo? Ni mu gihe kandi uyu mugabo ubwo 2013 yaje kuba yatsindwa, ariko kugeza kuri iri saha akaba yaraje kuvuga ko agiye gutanga gasopo kuri Perezida Tshisekedi Tshilombo, ndetse no guca gasozogoro ko ibyari kera ko atari iby'ubu, ndetse bikaba bivugwa ko byaze bikunze ngo agiye kugaragaza imbaraga zitigeze zibaho. Ni mu gihe uyu mutwe wa M23 wakomeje kugenda wifatanya n'ishyaka bita Alias Fleva du Congo, ringe akaba ari ishyaka rya Koloneli Nanga. Uyu mu generali ukomeye cyane yaje gufata ikibuga cy'indege mu buryo butunguranye, ndetse ari nayo mpamvu Perezida Tshisekedi yaje gukoresha ikigo cy'ubutasi bita ANR, ndetse bikaza kuba ngombwa ko baza kubona ko uyu mugabo ari umugabo ukomeye cyane, ndetse kugeza na n'izi saha nta mahoro Perezida Tshisekedi aragira. Avuga ko byanze bikunze uyu mutwe wa M23 ndetse n'ishyaka rya Alliance Fleuve du Congo rya Koloneli Nanga mu gihe byaba bikiri mu gihugu cya Congo ko nta munsi n'umwe azigera ayobora afite amahoro. Perezida Tshisekedi bakomeje kugenda bamwinginga bavuga ko ese ni iki cyaba kiri kubitera kugira ngo abashe kuba yakwibanda ku mutwe wa M23, ko tuzi yuko igihugu cya Congo kirimo imitwe isaga hafi muri 15, Red Tabara, Wazirendo, Nyatura, FDLR ndetse n'iyindi mitwe yitwaje intwaro. Ni mu gihe abamayimayi bakomeje kugenda bazengereza amahanga yose, ndetse bakagenda bavuga ko umutwe wa M23 nawo ari ahantu utari gukora neza. Ariko ibingibi ni mu gihe twabashije kuba twavugana n'umunyamakuru wiherereye ndetse uherereye ku butaka bwa Congo, ndetse aza kudusobanurira impamvu imva n'imvano yabyo y'ukuntu uyu mutwe wa M23 kugira ngo ufate intwaro ari mu buryo bwo kwitabara. Nge nababwiye ko nitwa nde, nitwa Mr. Joinder, kimwe nguko nakijya gihinduka kuri Mr. Joinder TV. Ubasha gukora sabone, ubasha gukora subscribe, wasiga bundi tubanetse hano kwa cyane. Reka tubashe nkaho tunywa amazi asigaye kugira ngo ijwi ribashe kuba ryagenda neza, kugira ngo tubashe gukora na gatanu kwa cyane. Reka mbashe kuba nakwita agacupa mu ruhara, ubundi mwikuze mu muhogo. Ibingibi ni ibisanzwe, gusa icyo nabanza kubabwira, ntabwo nabanza kubabwira amakuru gusa yonyine, twabanza tukamamaza. Ni mu gihe tariki 15 z'ukwa gatanu hari igikorwa cy'amafilimi menshi cyane agiye kuzajya aca kuri Mr. Joinder Skit. Icya mbere nuko mugomba gutandukanya Mr. Joinder TV na Mr. Joinder Skit. Ahanga akaba ariho hagiye kuzajya haca amafilimi akomeye cyane. Mubasha kuba mwadushaka, mwadusanga kuri Instagram, Facebook ndetse na TikTok, hose tuba duhari ni Mr. Joinder nta kijya gihinduka hose, ndetse no ku rubuga rwa X rwahoze rwitwa Twitter.
ibintu bikomeje kugenda bihindura isura itari nziza cyane ubwo tugiye kubabwira uduce tutameze neza. Ni umugabo uvuga ijambo rikijyana ndetse unakomeye cyane. Uyu bamwita nde? Na wundi bamwita Florenzo Kanyuka yanyomoje ibiri gutangazwa n'ihuriro ry'ingabo za Leta ya Congo. Umuyobozi w'umutwe wa M23 wanyomoje ibikomeje kugenda bitangazwa n'ingabo z'ubutegetsi bwa Kinshasa ko hari ibice byambuye M23 ni mu gihe igisirikare cya FRDC guhora gitangaza ko cyabashije kwambura uduce tumwe na tumwe M23 ari mu buryo bwo kwirengagiza cyangwa se no mu buryo bwo kugira ngo babashe kuba babona ipeti. Ariko M23 mu guca agasuzuguro kenshi cyane ndetse no kubona n'ibitangazamakuru baganira nabyo baje kunyomoza ko uyu mutwe wa FRDC ukomeje kugenda ugaragaza ibimenyetso bibi cyane ndetse no kubeshya.